Gukurikira urubyiruko rwitabira ibiganiro byateguwe n'umuryango nyarwanda udaharanira inyungu Purpose Rwanda, ruvuga ko rubyungukiramo byinshi birufasha kwiha intego n'icyerekezo cy'ubuzima bwabo. Ni mu nkuru ya Butare Leonard. Urubyiruko rwiganjemo urwo mu mashuri yisumbuye na za kaminuza nirwo rukunze kwitabira ibi biganiro. Ababiyobora bifashishije ubuhamya bw'uko bagiye biha intego bakabasha kuyigeraho, bakaberekana inzira bashobora kunyuramo kugira ngo babashe kugera ku byo bifuza. Uru rubyiruko ruvuga ko ibi biganiro birufasha gutinyuka gushyira mu bikorwa ibyo rwifuza kuzageraho. Ibi biganiro, nk'urubyiruko, mbere na mbere tubasha gufunguka mu mutwe, ukamenya ngo mfite inzozi, yego, ariko hari n'aho zaca kugira ngo zibashe kugera aho zigera. Wenda nk'uku nguku iyo twaje hano nko muri fellowship, usanga uhurana n'abantu benshi berekeza kuri career yawe, ibyo ukunda, ibyo wifuza, bagufasha kukuyobora, ukamenya uko ese ni gute bikorwa, ndetse ni na gute nazabasha kubigeraho mu buzima buzaza. Iyo ugenda uhura n'abantu benshi, bakakubwira uko batangiye bahera hasi, bakakubwira ibibazo bahuye nabyo, ndetse na opportunities bagiye bahura nazo, bituma ufunguka mu mutwe, ukagabanya kwitinya, ukavuga ati: "Yego, nanjye nabishobora, kabone n'ubwo nahura n'ibibazo bitandukanye." Ariko muri ibyo bibazo niho ugenda wigira neza uko wazagera kuri iyo career yawe. Anyamasharire, umuyobozi w'umuryango Purpose Rwanda, avuga ko ibi biganiro bategurira urubyiruko bimaze guhindura byinshi ku mibereho yarwo, haba mu mitekerereze no mu bikorwa. Aragaruka kandi ku mpamvu bibanda ku rubyiruko. A country, the biggest portion of the population. Igice kinini cy'igihugu ni urubyiruko, kandi aba ni ubukungu bukomeye bw'ejo hazaza. Turavuga rero tuti niba urubyiruko rutahawe umurongo mwiza w'ubuzima, ntirunahabwe ubumenyi n'ubushobozi, rushobora kugira ubuzima bubi, kandi arirwo rugomba kugira uruhare mu kubaka iki gihugu n'ejo hazaza hacyo. Better future of this country. Urubyiruko rufite ibintu binyuranye rumaze kugeraho ku bw'inama rwahawe n'uyu muryango, ruvuga ko narwo rwiteguye kuba umusemburo w'impinduka muri bagenzi barwo kugira ngo nabo bazabashe kwiteza imbere. Umuryango Purpose Rwanda ufasha urubyiruko kwiha intego n'icyerekezo cy'ubuzima bwarwo binyuze mu buhamya bw'ibyo bamwe muri bo baba baragezeho. Butare Leonard, mu mujyi wa Kigali. Those who have not even finished, but they might have dropped.